nubwo hari iyo ntambwe yatewe nyakubahwa perezida wa repubulika hari n'ibyemezo bimwe na bimwe by'amahanga byakomeje kugenda bica intege urugero twafata ni ibyemezo bimwe na bimwe byagiye bifatwa bikomeje no gufatwa n'urwego rwasimbuye urukiko mpuzamahanga impanabihariko washyiriyeho u rwanda ruyoborwa n'umucamanza theodor meroni kuva ku itariki ya mbere z'ukwa gatatu bibiri na cumi na kabiri aho usanga ibyaha byaba byabaruharwa bigabanywa hagamijwe kubafungura hari nk'abantu batandatu bahamijwe igihano cya burundu yagabanyirije ibihano barimo koroneli bagosora babaha imyaka mirongo itatu n'itanu bikagaragara ko n’ibikomeza gutya na koroneli bagosora uri ku isonga yabateguye jenoside mu myaka itatu gusa nawe azaba yamaze gufungurwa icyo kikaba ari ikibazo iyo urebye umubare rusange w'imanza zaciwe n'urukiko mpuzamahanga rwarusha ni imanza mirongo irindwi n'eshanu muri zo abantu cumi na bane bagizwa aberi mirongo itandatu n'umwe bahamwa n'ibyaha muri aba mirongo itandatu n'umwe bahamwe n'ibyaha cumi na batandatu bamaze kurekurwa batarangije ibihano harimo abari bashigaje igifungo cy'imyaka irenga cumi n'itanu uyu mucamanza ubu ngubu ufite imyaka mirongo inani n'umunani ariho arasaba kongererwa manda y'indi myaka ibiri kuko manda ye irangirana n'ukwezi kwa gatandatu ku itariki mirongo itatu z'ukwa gatandatu uyu mwaka ibyo kandi bikaba binarimo kwirengagiza icyemezo uru rukiko rufite kuko mu cyemezo rwahawe n'umuryango w'abibumbye nicyo guhiga gufata no gucira imanza abantu bagishakishwa n'urukiko barimo ba kabuga major mpiranya minisitiri bizimana augustin n'abandi ariko aho ngaho usanga hadashyirwa ingufu no kugira ngo uyu mucamanza bigereho yafashe umwanzuro wa mbere wo guhindura amategeko urukiko rugenderaho kuko yasabaga ko mbere yo gufata icyemezo cyo gufungura abantu by'agateganyo agomba kugisha inama u rwanda cyangwa se kugisha inama umushinja mukuru w'urukiko rwa rusha ibi ngibi uyu mwanzuro izi ngingo yazivanyemo kugira ngo ashobore kujya afungura abantu uko abyifuza